nshikira wambwiye ni umuntu w'inanga aho ujya hose ndahamenye ndakugeraho hano mwana nuza kwita dadi sibyo ngwa uburenganzira ninjye mbuguhaye Mbwa umuntu w'inanga ngo yabayibuze uza ntegesha abandi bantu Halo umva cyakira umugabo wambaye umupira w'ingofero w'amabara n'ipantaro y'ikoboyi umeze nkaho yavunitse ugenda icumbagira mukuru ni n'umuntu umbwira Iraye nagize amahirwe ntibyapfa byose mwana we Yabaye byiza ahubwo mwana we nagize niko Jado Karame mama enda hano ngira icyo nkubwira titoranye bitazapfa byica ibindi tuno dutoya rero tujye kambafashe gutoranya ibirayi Jado icara aho ngaho waje ma ariko Jado mwana wanjye nshaka kuguhana ndabyumva mama nshaka kuguhana rwose biriya bintu wakoze ntabwo ari byo Jado kwikora ugakubita umuntu kuri rwa rwego kugera aho wenda kumwica utazi n'ikintu azira koko oya ariko mama none se ubwo abaye ari nkawe bakubwira ko umuntu ureba imbere yawe ari we wakwiciye umubyeyi ubwo urumva wakora iki koko se ubwo urumva nyine icyo wakora utacyumva Jado wibuke ko ibyo wibwiwe na dadi kandi ntuzi icyo bapfuye cyatumye abikubwira none se Jado kuki wumva ko ibyo yakubwiye ari ukuri kuki se we atabikubwiye mbere hose none se mama Karame ubwo none urumva papa yambeshya kandi ari we wanyitayeho igihe mama yari amaje gupfa ntabwo papa yambeshya Abizi Jado icyo ugomba gukora ni ukudufasha tukamenya icyishe inyuma y'ibi bintu yego turashaka ko udufasha rwose ngo ko mbafasha ni se mama Halo ngo ageze he Okay noneho muhozeho ijisho umenye aho ari kugana sawa aho nshikira wambwiye ni umuntu w'inanga aho ujya hose ndahamenye ndakugeraho mpamagara Samiri atagatanga ibamo Samiri ihute vuba none hanga ugenda utagatangira hafi ya Rwarugano kuri wa mugezi uhari handi hari ikiraro nta kwambukana kuko naramutse yambutse abaducitse burundu byabirangiye ntumbwire ngo yagutanze kwambuka utarahagera
mana urashyize urahageze nari mukumbuye nuko ndahageze tambuka wicare Nyabere ndakumva tere none se mukuru amakuru ni meza ndabona umaze kumenyera da sha buhoro buhoro namenyeye buhoro buhoro bigenda biza sha maje kumenyera rwose nta kibazo ubuzima bugenda buza buhoro buhoro usanga rwose nta kibazo ukabona ni nkaho mbega bumeze nk'ubwari nk'iwacu ko hari hameze ndabibona rwose shanda bwa bwose bumaze kugenda bushira nta kibazo none se Nyabere ndakumva ibi bintu byose ndeba byose ni ibyawe ni ibyanjye nyine maze kugenda niyubaka buhoro buhoro mfata kamwe mfata tubiri koko mana nuko nyine ariko umuntu agomba gushaka imibereho nose ubu wabaho yewe ndabona imibereho waravuye sha ahubwo twagumye kurondogora nibagirwa no kukwakira none se Nyabere ndakumva ibi bintu byose hajya ngo ni ibyawe ese igishoro wagikuye twajya ngo hari ikigabo cyagushoreye ntabwo bizi wowe ariko nanjye buriya mana y'intanga yampaye impamba sha se mama nanjye nkabona ibi bintu rwose ntabwo ari kubonye amafaranga bikoze mana y'intanga yaguhaye igishoro mana y'intanga yampaye igishoro igembere umwana mwiza mana y'intanga ndumva noneho ntacyo atakugiriye da ntacyo atakugiriye tereza ntabwo sha byagenze nsanze nanjye kunywa icyayi fata icyayi tuna bona apeti tereza we yewe nari nashonje burya bwo ariko urugendo ukoze ni rurerure ni rurerure hano ni kure nta nubwo nari mpazi nja ntomboza nuko ariko rero buriya nawe urakaze siko utigeze nampamagara ngo muhire aho ugeze ntabwo nari kubikubwira nashakaga kugutungura Nyabere namenyereye rwose ubu nta kibazo ndamenyeye pe ubuzima buri kugenda busa buhoro buhoro gusa ikibazo ngira ikibazo tere ikintu kitamva mu mutwe ni umwana wanjye sinshobora gutora agatotsi bibaho umwana wawe umutekereje ntusinzira sha bibaho Nyabere njye ndumva watuza ugashyitsa umutima mu nda cyane ko mano y'intanga yakubwiye ko akiriho hari ubwo umunsi umwe uzagenda muhure sha kuva buriya umbwira bya bindi ko mano y'intanga aba mu nzu yanjye nahise mwanga nubwo hari ibyiza yakoze ntabwo nshobora kongera umva ntabwo nshaka kumubabarira bibaho urumva ariko Nyabere uzi n'ikindi njyewe mano y'intanga ntabwo mushira amakenga gutata ubundi yigire kwa shebuja hanyuma azahita akurangiza tereza we ndakumva uzi uko buriya uzi uko bishoboka koko birashoboka cyane rwose buriya hari ibyo mperutse kumusaba kandi bitari bigoye ariko arabimpakanira wumva se ese ubundi Nyabere yakumva tere ubundi ko nimba nabyibuka neza wari wambwiye ko ubundi wamusabye iki
namusabye ko yantera inda wa inda nyine ngagutera inda ego mwami wanjye nese ndabona uzi ko ari nk'ibyo wanzaniye ufata ugahita umpereza ngashyira mu nda bikaba karabaye neza neza indirimbiye isekere shano ko atari nyawe uransekeje uzi ko ukiri umwana mba nkubwira mana y'inama yarambwiye ubwo mbese ukuntu mbere byagenze naramuhendahenze wambabare byibuze ugasiga untera arangije arambwira ngo nta muntu ngo ashobora kongera kubabaza da ese mama uko byagenze wumva se none se kuki yakubwiye ko nta wundi muntu yumva akeneye kuzababaza urumva utagira ngo azi ibizakurikiraho nyabe ndagusabye irinde uriya muntu akabaye twende ntikoga niyo koze ntigacya kacya ntigashimuka uriya ni umwicanyi ingano y'intango yabarenze hano ntabwo mbyumva kabisa Samira mpamagaye aramubonye se mba boss halo mana y'inanga ndamubuze pepe none se urogeze hajya ku rugano uri wahageze ngeze ku kiraro na n'ubu ntawe nigeze mbora rwose kora uko ushoboye urindira aho ngaho mpaka umubona sawa boss erega ndagukunda erega ndagushaka hafi yawe Isi, seni wowe. Tadese. Shani cyaragasha. Yenge kana. Ayiwe. Siyuza. Udusaba. Ah, sawa tu. Ariko dada rero muri mundo nziza. Bwa rero. Aho ukikunda kumpamagara gutya ngo dada. Mba nabubashye. Kandi babindyoheye.
ikindi kandi ni uko mbona njya kungana na Jado. oya ntabwo ari byo gusa ubwo Jado ntabwo bijya kumva Sorry. Ariko dadi narinje kubabwira ko amafunguro yabonetse ngo muze mujye gufungura. Yabonetse. Antoinette se arahari mugiye. Ntawe uhari. Igiye kurangura mu mujyi ndetse n'umugoroba. Nese uba naje ngiye nyine koko. Uranyemerera dusangira. Tugende. Sì. Ecco, siamo, c'è che c'hanno. Non danno, neanche no. Siamo no, già. Se ce lo puoi, Neanche. poi come c'è niente. Quanto murai? Non ho casa con i gialli. Muori. Please. Morirà. Dai. Muori. Sammy! Ah! Ah! Ah!